guys umeze mute? Ndabashimira kabisa bimvuye ku mutima uburyo mwanyeretse urukundo kuri YouTube. Ntabwo nabitekerezaga ko mushobora kuba mwanyereka urukundo rungana kuriya. Gusa ni by'agaciro nkuko nababwiye ko nzajya mbagezaho ubuzima bwanjye bwa buri munsi ndetse n'umukunzi wanjye Gihozo. Nawe ameze neza ko tumaje kuvugana mu kanya kugira ngo nyine umunsi wanjye ugende neza nuko ngomba kubona amashusho kumenya ko umukunzi wanjye yaramutse. Ubu rero ngiye mu kazi, ngiye muri shoot ya filime yitwa The Neighbor. Ukomeze muhirebe, subscribe na comment. Tugiye kujyana ndabire kuntu bimeze kuri set, kuntu tuba tumeze, vibe tuba dufite, nyine ibyishimo. Ndashaka uyu munsi tuza kubanamo wose ukarangira. Urabona ko dutanyanya umunsi ngiye mu kazi, urabona ko rwo ndimo ndamanuka ngenda. Abantu bazi uno muhanda bwo barawuzi mu rugo ngo bahise bakumenya. Yego guys, dukomeze tubane, ibyiza biri imbere. Twagiye guys, uko nababwiye ko naje mu kazi, ubu nahageze. Abakobwa bananze mu kazi babo basha filtra biko ahera kuri izi imeze beterata bara mutumu umeze bien basha filtra biko imeze besh ni sawa. Buri twatangiye kugira muri vibe y'akazi, mwiteguye gushutinga ewa mu kanya none turabereka n'ibindi byinshi bigiye birenze. Ni ukuvuga ngo bino bintu tuzatubikora buri gihe. It's giddy. Shafi mbyina ya Kinyarwanda gake twagiye. Shafi mumera amanota murene babizi. Ti. We. Ye arabizi ariko. Ti. Uno ndashaka ari kuntu bagwa mu nka, shaka kugwa mu nka none. Yego wa kan ti we shafi bina bintu rabizi. Ibintu rabizi hajya wabyize he? Iyo company aho bita mu Bwongereza. Okay. Dire twageze mu kazi. Ariko ndabona ufite vibe. Umugore wanjye umwanya gute? Umugore wanjye mwiza cyane. Nonese. Kuri bachaka kumureka. Byose. Ukaje? Aza kuri wowe. Cyane kizana. Yoza yatwica. Atashiri wanjye nago nakoreka twiganirira. Turimo kurema mood nziza y'akazi kugira ngo tuze kuza gusoza tukiri mu mavuta tumeze neza. Sibyo rata? Cyane. Wakonje kana nshaka kukonja mu. Nese urashaka iki? Ndi gushaka iki? Nasa. Ndagenze nese urakira gute? Wasaraye. Nyine ndavugira hasi. Nese nibiza gusaba ko dukina muri Fit Vibe ndagereza. Ndavibe. Okay, muri Neighbor rata tugukina filime yitwa Neighbor nko nabibabwiye. Muri Neighbor Jojo ari gukina ari umukunzi wanjye. Gihozo rero shiri wanjye urabizi ko ngukunda. Ariko iyo tugeze mu kazi akazaba ari akazi. Urabizi ko nawe wagusimbura, nawe wajya no mu mwanya wawe ngo bikunde. Dore umugore wanjye muri filime n'uyu. Muri Neighbor mugende kuri Cedric TV, mukore subscribe, mushyiremo na comment. Mukomeze muhirebe. Ngo tugeze muri gatatu yasohotse ari? Ngiye gusohoka mu kanya, tugiye gusohoka uyu munsi turi kwa mbere. Nuko kubiri kose kino kiganiro kizasohoka ku wa kabiri ubwo yasohotse. Ibwira hari yasohotse, mujye muhirebe. Kandi mukomeze mukore subscribe kuri Mwatanya Shalom. Muko mwabinyeretse ko mufite urukundo kandi mushaka kunshyigikira. Ubakenda barize ikindi kiganiro ndi kumwe n'umukunzi wanjye bita yo Bimeze bite se? Ibintu nta mahoro se. Hako mutambwiye ko utanyibikije konza gushyiramo ikirinete ngo bazabibone neza. Nta n'icyago ufite, aho tufite
nagucaho kwibona abo ngaho. Iyo umuntu avuye muri Amerika man. Sibiri nyuma gato, sibiri nyuma gato wanzabona afite fit. You see? Ikibazo cy'abatayemo bro. Wacu kabisa. Ubuse abantu bajya bibuka gukora subscribe kuri Shalom Mubatanyi. Na Cedric TV. Icyarimwe ukandiraho icyarimwe. Biba byoroshye. Mbese ko karakantu gakana none biba bihagije. Ni press and press. Hari ikintu nahahombye se? Oya nakanu. Jojo. Hari ikintu nabahombye? Nibikunda shusho. Bamubonye Jojo. Ese man, wowe kuba wambaye ubusura aho ngaho man, umuntu wambara ubusa mu bana uba muri ibi. Gono yakoze body ndagace. Gono yakoze body re. Kivuga guterura guti ikanarangi. Ubuse ni biro mfite hano. Reba karaga. Yashinzwe umutekano ho guhanga. Reka. Oya ibyo ntabwo. Yashinzwe umutekano wahanga. Man bro. Ntabwo muri kubyumva. Umuntu Cedric. Muri kubyumva. Ubuse nanjye nifate kwa myenda. Nta n'umuntu ushaka kubyabitira. Nunabibwira ngo turabifuza. Mfite agatuza. Wowe ufite agatuza Ibinini wana. Jojo gategeka bawo ngiye mfite inda. Je ni ibinini bro. Ibinini by'abasazi. Ngo nabyo birabyibuze. Dukora akazi se? Twagiye man, reka dukomeze na shoot. Anyways, haba hari amaproje menshi cyane aba ari gukorerwa hano hantu. Amaproje menshi cyane. Man, mugiye kubibona Abantu barimo kugenda bibona. tugiye kubibona ko tugiye kubita. Man, sinzi impamvu kureba The Neighbor. The Neighbor niyo seri ya mbere igezweho hano mu Rwanda. Ubu utari kureba The Neighbor umve ngo waracikana. Ubwo ubu ngubu genda ukore subscribe. Urebe kwandikira kuri filime ayibonye utubwire ikintu twakongeramo tugishyiremo kuko tubikorera abanyarwanda n'abase tubyikorera. Ikindi twabarengerezaho utari kureba The Neighbor. Sha niyigire rwa matimba yibere wenyine uko n'abaturage. Rwa matimba ni. Bonsa ko yegera abakire cyane sha. Ayo mubawose yegera abakire. Uno mutima azahembwa na. Bazahembwa. Ushinzwe kuturindira umutekano ariko batwitse. Umutekano yawe violatinze. Cyakoze ngo ase joli. Umuntu umeze kuri imbonya ngo imyenda kuriya ntabwo bikurura. Mba nashize. Dore naga yashize we. No washize ra. Bawutsa wayo. Y'umuntu akugera mu by'ubuntu. Ese abe Ukunda abantu bafite Ubivuze mwamubonye namwe nyine. Aba twakira turenza amagambo menshi. yikundira nuza. Yikundira Shafi. Uratangiye. Shafi! Shafi! Bro. twikorere. Bagenda akazi guys. Mukomeze mukurikirane. Mutanyi Shalom mutajya tubageza ku bimeze vibe ngizi. Shafi dere ngubu. Shafi. Finaze. Biran. Ushaka kubaza ikibazo kimwe. Uramubona? Uramukunda cyane kumukunda. Uramukunda cyane kumukunda. Ndamukunda. Abonye amatuza y'uyu nguyu. Barakareka ngo Yari yakuyemo ngazi kare ari kumusitiriza agenda ngaruka. Abo na Shafi arayafite nuko bene angana nk'aya nzovu. byumvise. Nabwije abanzi. Igendera tutafati. Aho nyine uko tugomba gutera Umva. Ni kuwa mbere, kuwa gatatu no kuwa gatanu muzamukurikirana The Neighbor ariko vlog ndetse na behind the scene ni kwa Mutanyi Shalom. Nabi. Uyu mwana agiye kuba uwanze. Haga biberemera nabishizemo. Uvuze gukimana? Man ibintu yakoze sibibaho nawe. Nabonye Urakinnye neza. amapapa yabiri. Papa. Kuba yabiri wowe hano. Abira gato. Ako kurujura baryoshye abasa neza yaryamye. Shubase. No muri serike yasa neza. Yeboera gomani. Umugozi mani wayi. Umugozi ni cyo. Ariko nabonye nanjye nsa neza di cyane kamera. dukore za zindi zo hanze. Reka dukubitemo akaboro. Nasi kumutambira bateka. Kawunga. Ndimo se. Kawunga. Akaye. Bateka kawunga man. Sore mwihorere. Nambaye izagabura nsaba gusubiza mu. Sore mwihorere. Niyo byaba ari byo biryo sawa. Sore mandazi natwe. Umva. Ujye ufata gakibundi. Bateka ibirayi, batekera ibirayi n'amakaroni.
Amakaroni wapi mani wagize? Kuri subscribe shano bagaya kuri. Yo mwiriwe. Kuri subscribe kuri Inkotanyi Shalom. Sibyo? No kuri No kuri Cedric TV. Ari ngoze. Asere ka nkubwire iyo turi gukina filime Cedric abameze gute ari kwigira gute yari kureba se abayize nk'umupedo gute se muhungu abameze gute yerekane mu maso yiri kureba se gute muzagende mukore share na subscribe na iCloud wowe bagiye kwambaye ubusuru murasukira hangaha mbese mwanze kumpa imyenda nambaye hasi hejuru turebe kwambaye hasi arambaye ugiye gufata akaboro kawe byese nyenewe Ntabwo ukenewe nawe. ubwo rero nanjye ngiye kwambara zaga samonene mfata ndi kwambara agashapiti yawe Nashaka takwete yamba uko hejuru yambaye. Iriho yaje ntabwo ambara mushiki wacu ntabwo twakira mu bwambure bwe hano. Yambaye bwambure. wafashe twa twinsate ahubwo man Tugiye gufata ariko njye mbanze nambare nuzo. Mbanze kirimo tennis de sport. Voilà, kibazo cyo mwana mu bwambure arenze. kiramo penny de sport Kirimo petite barrière. penny de sport Petite barrière. Penis de sport. Abanzi neza banyitande fata. Charukani Fata. Barigiririye Fata cyane. Umakteri wa mbere mu Rwanda kandi abantu bose banabyemera ni Sharukani. Igireyo Sharukani. Nyamanza Tais-toi! Bomba. la fermeture uje gufata Kaka yinsa atazanye cyane. arimo kuza Yigutiza amaso my god. ibi yikora agize nk'umujuruza tamubwira ngo tware Yigutiza amaso my god. Sharobu waliuza we Nareba, iyo uje gusoma agiye kumubeshya ngo amuzaniye icyayi kandi reba icyo cyayi niko ari amazi nta magezi ngwino hano iyo ugiye gusoma umuntu uzana umutwe cyangwa uzana umuntu Oya, nabashaka kuzana. atsindwe wazanye urwo rugo rwawe sharomo Ko gusoma. Nyamanza wapi gusoma umuntu biramunaniye sharomo reba ukuntu ameza arubaraye wagira ngo ni umubirikira Sharon wajya kuzana uwo mutwe uzambura sharuka ari gusoma byamunaniye Bana ngo unyumvire ko ategeka kunuka ngo ndukora wino twasoma. ngaho ujye umenya Ukara gusomye se uragira ngo oya wazanye. ntabwo nashakaga ko nsoma ariko reba mundebe reba ukuntu rwazanye ajya no umutwe mu mbundarasi reba ukuntu reba reba wanuza kujya kuzana uwo mutwe uzambura agiye bambona Aramuhirimanye. aramuhirimanye Akojura. bino dukore man gusoma nano bibaye ikibazo viens là Iyi sound wayinkuriye hano. Ubu masene yose dupfuye Nyamanza gusoma. Yo. Charukani mabera imbo Iyi sound ikure. Nawe uvanga. nanjye mavi None. Giye kuza. urafatiraho mani yinjira ngapana hose atangira deo Ngiye ngezanga de. fatira ahangaha urafatira ahangaha si ngombwa ngo utangize mu rugi pfiriye Tugende. itasi Subira inyuma gace. Itasi. Ifite hano manda zinyize. Okay. Action. Oh. Wabyutse. Okay. Aneka Dore nanjye kugira ngo. Reba ngo. Ko Cedric ameze. wakuye mu nzira itazi. Let's get. Nika ukiri tuzajya hangasi. umva twe dufite groupe yitwa Vutuji. je nitwa Sikankiji Ayi bayita Umbagwe Vutuji. Let's get. umva twebwe wadukodesha ku mafaranga make tukica ubukwe bwa ex wawe wa Kintu Ya ukoze. Ubwo bukwe bwabo ntibuzataye. Nika. ibitutsi 5 ni 100 ibitutsi 20 ni 250 ni promotion irangirana nuko kuboza Ukuboza kandi nakuko arabose. Nuvuga ngo buno bukwe. Bex wawe. Niba ex wawe yakubasha gatajya kuri ubukwe. Twe dukodesha imana. umva nkubwiza ukuri Duhita tubwica Nika. nuko ugenda mu bukwe twambaye amakostime hejuru twambaye Man, ngiye no gufata ex wawe. Dita wasi. Agahita ashiramo uretse rata mva nkubwire wakinewe niba ex wawe yarakubabaje yaba yaraguciye inyuma yaba yagiye gukora ubukwe n'undi muntu dukodeshe tugende ku bukwe bwe kuri sare tubinyemo baba ni indirimbo imwe gusa ni ibitutsi 5 bimwe byo ku babyeyi. okay bahere batangira bakapera Uyu mukobwa wababaje waruzi ko yasigaye ababaye asigaye afite mu diaspora aritwara. Let's get it. okay kuri uyu munsi w'ubukwe murasa nk'inyamaswa urugo rushatse rumeze nk'ufite inyonjo rurakanura nk'ury'ubugoro nawe mubwirwa okay ubugoro wapi ntacyo ubugoro ko tubishyiremo Abo mu rumogi kandi mu Rwanda bararubujije niba mufata bazamufunga urugo rwanyu rutarusenyuka murakabyara abana batuzuye
muragahorana ibisebe mu rugo rwanyu, abana baragahora barira batabaza. aha twagiye let's urugo rwanyu ruragahora rucumbagira, ababyeyi barakabihakana kandi n'ubundi barababyaye. Aha, urakabyara umwana ufite urutwe rungana nka gutya muri rwa Sharon, ariko wenda rukidubura nk'inshuro nk'esheshatu icyarimwe. Mubwije ukuri ko twebwe udukodesheje nta gihombo, ubukwe bw'umu ex wawe tubwica ku buntu, ku mafaranga angahe. urutwe mu Rwanda Turi kwamamaza amana, urutwe mu Rwanda turimo kwamamaza nyine urutwe mu Rwanda ndimo kubwira nyine urutwe mu Rwanda umwana uzavuka. bro twebye kurangira nabi urutwe mu Rwanda. Oya, umwana arakagira urutwe N'urwawe vuge icyabiro gira n'urwawe. Nagusaba imbabazi urutwe mu rwawe niga urutwe nk'urwawe, n'urwawe wowe urutwe nk'urwawe wowe. ndababaye